Twongeye kubasuhuza kandi mu izina rya Yesu Kristo. Nshuti bavandimwe bakundwa, bantu b'Imana, Imana yaremye mu shusho yayo. Twishimiye kandi kugira ngo twongere tubagezeho ubutumwa bwiza Imana yadushize ku mutima. Tugusaba gukomeza gushigikira umurimo w'Imana, ukanda kuri subscribe, ubibwira n'abandi, ndetse ukora na like ariyo kubikunda, ndetse no kubisangiza abandi ariyo share. Uyu munsi tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga hejuru y'urufunguzo rw'ijuru. Urufunguzo rw'ijuru. Urufunguzo ukoresha ukagera mu ijuru ku Mana. Ariko tutararuvuga, reka turirimbe ibitero nka bitanu. Ndakinde gihesha gukiranuka mu bisino ubo mw'ijuru, keretse kwizera ko wogejwe de n'amaraso ya Yesu masa. Wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakogesheje amaraso, mbese imyambaro yawirera. Amaraso ya Yesu yogeye atyo abanduye imitima yabo, ntimukere ahubwo mutebuke, mwezwe imitima yanyu neza. Wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yaguhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yaguhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Umukiza ubwo azagaruka afite icyubahiro cy'ubwiza bwe, abatari bezwa bazinjiriwe mu biro by'ubukwe bate. Wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yaguhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Bazatinya guhinguka imbere ye, bazahinduka ubwoba busa, n'ukwiyambura iyo myambaro mibi Yesu akwambikiye y'ubukwe. Wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yaguhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Wogejwe na Yesu, tunganijwe na
amaraso, hari ubwo yakuhagisha amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Hano bakubajije ibibazo 4. Wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Ikindi gitero ni Igiswahili kiravuga ngo ikiwa wananiuliza msingi wa uzima, je, twahitaji kuongeza kwa kazi yake Yesu? Kwa uhodari nitajengo, msingi wangu ni wa nguvu, ni damu yake Yesu Kristo inanitosha mimi, ni damu yake Yesu Kristo inanitosha mimi. Umwamba wa zamani sana, daima utadumu, na hata siku nitakufa nitautegemea. Nitakapoondoka huku, nitamusifu mwana kondoo, na damu ya Mwokozi wangu funguo langu, na damu ya Mwokozi wangu funguo langu. Umwamba wa zamani sana, daima utadumu, na hata siku nitakufa nitautegemea. Nitakapoondoka huko, nitamsifu mwana kondoo, na damu ya Mwokozi wangu funguo la mbinguni, na damu ya Mwokozi wangu funguo la mbinguni. Ikiwa wananiuliza msingi wa uzima, je, twahitaji kuongeza kwa kazi yake Yesu? Kwa uhodari nitajibu, msingi wangu ni wa nguvu, ni damu ya Mwokozi wangu inanitosha mimi, ni damu ya Mwokozi wangu inanitosha sana. Umwamba wa zamani sana, daima utadumu, na hata siku nitakufa nitautegemea. Nitakapoondoka huko, nitamsifu mwana kondoo, na damu ya Mwokozi wangu funguo la mbinguni, na damu ya Mwokozi wangu funguo la mbinguni. Imana ibaho umugisha. Dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rw'Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa 19.
ijambo ry'Imana ravuga ngo nuko bene data ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa hera cyane n'amaraso ya Yesu, tunyuze mu nzira yaduciriye nshya kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze ari we mubiri we. Kandi ubwo dufite umutambyi ukomeye utwara inzu y'Imana, twegere dufite imitima y'ukuri twizera rwose tudashidikanya, imitima yacu iminjiriweho gukurwaho kwimenya ikibi n'imibiri yacu yuhagijwe amazi meza. Amen. Bene data, turashaka kubabwira hejuru y'urufunguzo ukinguza ijuru ukagejeje. Twese tuzi urufunguzo, iyo ikintu gikinze gisaba icyo bita urufunguzo. Urufunguzo ni ruto ariko rutuma winjira inzu nini, inzu nziza. Amazu yose afite urufunguzo. Mu rugo rw'umuntu rwose rugira urufunguzo. No kuma iwabo wabize hariho urufunguzo ruhabageza. Rero hari imfunguzo zibiri. Hariho imfunguzo zibiri abantu bakoresha kugira ngo binjire mu ijuru. Hari urufunguzo rwapfuye rubi rutari rwo, hakaba n'urufunguzo nyakuri. Urufunguzo rwapfuye rwa fake rutari original abantu bakoresha kugira ngo baje mu ijuru, ni igifunguzo kibi cy'abanyedini abanyedini bahagurukanye bafite, bavuga Yesu, bafite Bibiliya, bafite amatorero, bazi ko ari igifunguzo cyabageza mu ijuru ariko gipfuye kidashobora kubakingurira ijuru. Ni igifunguzo gifite amazina menshi: imirimo, imyitwarire, kwibombarika, kwitwara neza, gukiranuka k'umuntu, ibyo byose n'ubushwambagara. Twaririmbye ngo bazatinyuka guhinguka imbere ye, ngo bazahinduka ubwoba busa, ngo nuko wiyambure imyambaro mibi Yesu akwambike iy'ubukwe. Amadini menshi, abakristo benshi, abapastori benshi baturishije ibifunguzo. Ibifunguzo byo kuja mu ijuru bipfuye, ibicurano, kugira ngo bagerageze barebe kuko baje mu ijuru. Ibyo bifunguzo bizabapfana, ibifunguzo by'idini, by'imirimo, by'imyitwarire, byo gukiranuka kwawe, byo kwibombarika n'amategeko y'idini ryawe. Inzira ija mu ijuru ntinyura muri denomination yawe, mu itorero ryawe, muri katiba, muri constitution y'itorero n'amategeko ngengamikorere yawe. Ntabwo ari aho inzira ija mu ijuru. Aho ni ukugira ngo musabane, mwubakane. Gukiranuka kwawe n'ubushwambaga. Hari ikintu cyica umuntu ni ugukiranuka kwe, ariko hari ikintu gikiza umuntu ni ugukiranuka kwa Yesu. Urufunguzo rubi ruri mu matorero, ruri mu kanwa k'abapasiteri bigisha abantu ko imirimo, gukiranuka kwabo, imikorere yabo, imyumvire yabo, imitekerereze yabo, mbese imbaraga zabo no gushobora kwabo kuzatuma bakiranuka bagakingura ijuru. Ariko reka ngutangarize ukuri kw'ijambo ry'Imana, kubwira urufunguzo original
rukingura ijuru ry'Imana ni ugukiranuka kw'Imana duheshwa n'amaraso ya Yesu no kwizera amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu Kristo niyo kwambika umwenda w'ubukwe, umwenda wo kwinjira mu bwami bw'Imana. Amaraso ya Yesu yonyine niyo original key to heaven. The original key to heaven is the blood of Jesus Christ. La clé originale pour entrer le royaume de Dieu, pour entrer le ciel, c'est la justice de Dieu qu'on trouve dans le sang de Jésus-Christ. Ufunguo wa kweli ambao unafungua mbingu la Mungu na ufalme wa Mungu unaingia ni haki ya Mungu ipatikanayo katika damu ya Yesu. Twasomye ijambo ry'Imana ryavuze ngo nuko bene data, yarimo yemeza ibintu byemewe. Ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba, dufite ubushizi, donc afite confidence. Iri ni ijambo ry'Imana. Uyu wanditse yaravuze ngo dufite confidence, dufite ubushizi bw'ubwoba. Bibiliya yavuze ngo bwo kwinjizwa hera cyane. Ahera yavugaga si muri rya hema ryubatswe na Mose n'Abanyesiraheli. Ahera cyane yavugaga ni mu ijuru ry'Imana, n'aho Imana ituye, naho ngo no kwinjizwa n'amaraso ya Yesu, kwinjizwa ahera cyane n'amaraso ya Yesu. Confidence ufite zo kwinjira ahera cyane zituruka he? Nimba zidaturuka mu maraso ya Yesu, nimba zidaturuka mu byo Yesu yakoze, nimba bidaturuka mu koezwa n'amaraso ya Yesu, ni ufite confidence n'ubushizi bw'ubwoba bw'iteka. Niyo mpamvu twaririmbye ngo ikiwa wananiuliza msingi wa uzima, je, twahitaji kuongeza kwa kazi ya Yesu? Kwa uhodari nitajibu, msingi wangu ni wa nguvu, ni damu ya Yesu Kristo inanitosha mimi. Bakubajije ishingiro ry'ubuzima bwawe, arabaza ngo ese twagira icyo twongera ku maraso ya Yesu? Aravuga ngo kubwo ubushizi bw'amanga, kwa uhodari, katika kuraje, muri kuraje nitajibu, nzasubiza ngo urufatiro rwanje ngo nururakomeye. Amaraso ya Yesu arampagije, nta bindi bicecere nkeneye, hakuna nyongezo, nta wakongeza ku maraso ya Yesu. Iyo bija kuba ngombwa kongeza ku maraso ya Yesu, nawe baba yagiye ku musaraba ukabambwa. Ariko kubera ko utabambwe ku musaraba, ni bivuga ngo damu ya Yesu inatosha, amaraso ya Yesu arahagije, nirwo rufunguzo. Umwanditsi yavuze ngo dufite bene data deja kare dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa hera cyane n'amaraso ya Yesu, kwinjizwa cyane ngo tunyuze mu mwenda, mu nzira yaduciriye, inzira yaduciriye nshya kandi ngo y'ubugingo. Inzira zishaje zose zakuweho, iz'amategeko, inzira zo kwibombarika n'ibindi. Ninataka nikueleze ya kwamba kifunguo cha mbinguni ni damu ya Yesu Kristo. Umwenda ukinze ariwo mubiri we. Ubabwiye umubiri wa Yesu n'amaraso ya Yesu byatambwe igorigota. Niyo nzira ijambo. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo ntawuja kwa Data tamujana. Abaririmbyi ba kera bari baruzuye umwuka.
yaravuze ngo nta kindi gihesha gukiranuka mu bo mu isi n'abo mu ijuru. Abantu bose bari mu ijuru kwa data bose nta kindi cyabaheshe gukiranuka, n'abari hano mu isi nta kibahesha gukiranuka. Mumenye ko ijuru ry'Imana ari ijuru ry'abakiranutsi, ntawe uzajayo adakiranutse. Ariko gukiranuka ni bagukuraho, baguheshwa n'amaraso ya Yesu. Nta kindi gihesha gukiranuka mu bisi na mu mu ijuru keretse kwizera ko wogejwe de n'amaraso ya Yesu masa yonyine biranyongezo. Amadini y'ibinyoma ni amadini avuga ngo bazaja mu ijuru kubw'imirimo, kubwo gukiranuka k'umuntu ku giti cye ataguhawe n'amaraso ya Yesu. Ubushizi bw'ubwoba bwo kwitwinjiza hera cyane ni amaraso ya Yesu, tunyuze mu mwenda ukinze, tunyuze mu nzira nsha Yesu yaduciriye ari inyura mu mubiri we igorigota. Hari n'imbuto tuvuga ngo uyu ni nduva amaraso cyane agahembwa kose. Azasubiza ngo arimo aradutunganyiriza ibibanza. Umunsi twabonye kibanza twahawe hacu mu ijuru ni umunsi Yesu yabambwe igorigota. Wizeye Yesu, wogejwe n'amaraso ya Yesu, wambitswe gukiranuka kwa Yesu. Bibiliya yatubwiye ngo inzira ije mu ijuru inyura mu mubiri wa Yesu, inyura mu maraso ya Yesu, twinjizwa mu ijuru n'amaraso ya Yesu. Ndiwujamwe wenyine. Imirimo no gukiranuka n'ibindi byose dukora ni ukubwira Imana ngo warakoze. Niyo mpamvu Bibiliya yatubwiye ngo tugomba, kubera kuko amaraso ya Yesu yatwinjije mu ijuru. Bibiliya yavuze ngo ubwo dufite uwo mutanzi wadukoreye ibyo, uwo utwara inzu y'Imana, Bibiliya avuga ngo twizere dufite imitima y'ukuri. Twizeye dufite imitima y'ukuri, twizera rwose tudashidikanya. Imitima yacu iminjiriweho gukurwaho kwimenya ibibi. Impamvu wiziho ibibi, umutima ukicira urubanza ugacira n'abandi urubanza, akaba ari byo byuzuye mu mutima wawe, nuko uri mubi nyine. Kandi ububi bwaho bushingiye nuko utamenye yuko amaraso ya Yesu ari yakuraho ibyaha. Utamenye urufunguzo rw'ijuru. Uyu munsi wizere urufunguzo rwo kuri. Uti ibifunguzo wacuze, ibifunguzo wacurishije by'imyitwarire urabicurisha uja kwa kazi ni kazi, uja gucurisha ibifunguzo. Ugenda ubite, ufata urufunguzo rw'ukuri, wizera amaraso ya Yesu. Bibiliya ijya ivuga ngo noneho, ariko noneho Abaroma 3:21 ngo hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe. Bibiliya ivuga ngo azarema ijuru rishya n'isi nshya, ngo bizaturwamo no gukiranuka. Ugukiranuka kuvahe? Bibiliya ikavuga ngo hariho gukiranuka kwahishuwe, kudaheshwa n'amategeko, kudaheshwa nuko ubahirije A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, ubahirije turiya twose tw'amadini n'amadisipurine. Oya, hariho gukiranuka kwahishuwe. Uko gukiranuka kwahishuwe, amategeko araguhamya kuko ariko gukiranuka k'ukuri, ibyahanuwe bikaguhamya ko ariko gukiranuka k'ukuri. Ngo ni ugukiranuka kw'Imana, ntibavuze ngo nuko abizera, ni ugukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari ntatandukanye. Urashaka kwakira gukiranuka kw'Imana, uguheshwa na Yesu Kristo. Iyo wizeye Yesu Kristo aguha gukiranuka kw'Imana kwahishuwe. Ta ibyawe fata, ta gukiranuka kwawe ufate gukiranuka kw'Imana, uguheshwe na Yesu Kristo. Nakubwiye ngo ibifunguzo wacurishije byo gukiranuka kwawe n'imirimo yawe ubijugunye, ufate gukiranuka kw'Imana.
uzamuha urufunguzo rw'ijuru. Bibiliya iratubwiye mu Baroma ngo hariho gukiranuka guheshwa no kwizera Yesu Kristo, gukiranuka kwahishuwe kw'Imana. Abizera bahawe baguheshwa no kwizera Yesu Kristo, ari nta tandukaniro. Buri mukristo ntawe urusha undi gukiranuka, kuko gukiranuka kwawe ni ubushwambagara. Gukiranuka kwawe kw'amategeko wakundusha, ariko ntiwakuzana imbere y'Imana. Imana niyo iguha gukiranuka muri Yesu Kristo. Turavuga ukuri, nimba utarabimenyereye, nimba utari warabyumvise, ubimenye leo, ujue ya kwamba ubimenye neza. Gukiranuka kwawe ntikwaguhesha ijuru, imyitwarire yawe ntiyaguhesha ijuru, imirimo yawe ntiyaguhesha ijuru. Gukiranuka kw'Imana kwahishuwe abizera baguhabwa no kwizera Yesu Kristo. Bibiliya ikavuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Baragerageje gukiranuka kugira ngo bagere ahantu Imana ibageza mu bwiza bwayo, bagere kuri standard y'Imana, bagere ku rugero rw'Imana. Bose barananirwa, barananiwe bose bakoze ibyaha. Uwitwa inyoko muntu uhereye kuri Adamu ukageza kuri wewe na papa wawe na mama wawe na basogokuruza, abantu bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Ahubwo Bibiliya ikavuga ngo batsindishirizwa, bitwa bakiranutse, bagirwa bakiranutse n'ubuntu bwayo. Ibi bahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo Yesu. Kubwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo Yesu. Gucungurwa kubonerwa muri Kristo Yesu. Apana mwitore mwizina ry'itorero ryawe, apana mu mategeko, apana mu butayu, apana mu misozi, apana ku mavi yawe, apana mu masengesho, si mu masengesho. No. Bibonerwa muri Kristo Yesu. Abantu benshi bajanye abandi kuzimu, kandi Imana yarabajanye mu ijuru. Hari n'abandi bajanye abantu mu ijuru, babahangira ubuhamya ko bagiye mu ijuru ntaho bagiye, kuko batahawe urufunguzo. Kifunguo cha ukweli. Batsindishirizwa n'ubuntu, bagirwa bakiranutse n'ubuntu. Gutsindishirizwa no kugirwa umukiranutse no guhagarara imbere y'Imana urimo kiranutse. Bahagarara imbere y'Imana ari bukiranutse kubw'ubuntu, babiherewe ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo Yesu. Niwo Imana yashizeho, Kristo Imana yamushizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye. Ni ukuvuga ngo Kristo ni impongano y'uwizera amaraso ye, kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwahiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe, ubwo Imana yabyihanganiraga. Uhereye none ukageza iteka ryose, abari mu ijuru bezwe n'amaraso ya Yesu. Urufunguzo rwabagejejeyo, nimba ijuru ryarabayeho n'abandi bagenjiyeho, dore icyabinjije ni amaraso ya Yesu. Urufunguzo ni amaraso ya Yesu. Niyo mpamvu Yesu yaravuze ngo ninje nzira n'ukuri, ntabuja kwa Data tabujana. Yavuze ngiye kubategurira hanyu, yaragiye ku musaraba kugira ngo aducire ibibanza byo kujana ijuru. Umenye neza ese wogejwe n'amaraso ya Yesu, kandi barogejwe n'amaraso ya Yesu. Ijambo rya mbere, we kwimonyaho kibi, amaraso ya Yesu yagikuyeho. Ijambo rya kabiri, wegera Imana uyishime. Ubuzima bwawe bwo gushima amaraso ya Yesu, wizere Imana, uzushima Imana gusa. Ubuzima bwawe bwo gushima urufunguzo rwo mu ijuru, amaraso ya Yesu. Damu ya Mwokozi wangu, funguo la mbinguni. Amaraso ya Yesu, urufunguzo rwo mu ijuru. Nta kindi kiguhesha gukiranuka. Niba wariziye amaraso ya Yesu, ijuru ni ibyawe, urarifite, uzabana n'Imana iteka ryose. Uzohora ushima Imana ibyo Imana yadukoreye n'ibyo tutabasha kwikorera. Iyo umuntu agukoreye nk'icyo kintu, ubuzima bwawe, ntabwo mvuze ngo mureke gukora imirimo, murantunge, murababarire, sinavuze ngo mureke gukora imirimo, sinavuze ngo mureke gukiranuka, sinavuze ngo mureke kwitwara neza, mugire imyitwarire myiza. Ibyo bive mu bo mwagizwemo. Mva nkubwiye, iyo umuntu abaye mwarimu yitwara nk'amwarimu, ntitwara nk'umunyeshuri. Iyo umuntu abaye directeur yitwara nka directeur, ntitwara nk'umwarimu. Iyo umuntu abaye minisitiri yitwara nka minisitiri. Iyo umuntu abaye president yitwara nka president. Tiyicara habonye ntiyitwara. Nimba nawe warahigizwe umukiranutsi, ukagirwa uwera, ukagirwa umwana w'Imana, jya witwara muri iyo position Imana yagushize.
nimba uri umwana wa perezida ugenda nk'umwana wa perezida, nimba uri umwana w'Imana itware nk'umwana w'Imana, nimba uri igikomangoma itware nk'igikomangoma, nimba uri umutambyi w'ubwami bw'Imana, nimba warejwe n'amaraso Yesu ukaba witwa uwera watoranyijwe, itwara uko nguko, ariko umenye ko utabigejejweho n'imyitwarire yawe n'amaraso ya Yesu. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi rituganze. Amen.